Oh yes, na tugwaye ikaze udahwema kurikirana ibiganiro bicanga ku Nasho TV show. Urangaciro cyane niba waramaze gukora subscribe, ntubitse ko rwose mujya nawe abatarayikora kusabwa kuyikora kugira ngo tujye tujyana gatanu ku kandi muri za update news, amakuru mashya n'ubundi abayizewe abari gucanga ku Nasho TV show. Iyi ni YouTube channel n'ubundi bikugeza amakuru meza kandi yizewe. Kuri ubu ngubu rero uyu munsi mwese murabizi ni Noheri. Inoheri rero ije kugenda nabi angaha igomwa by'umwe ariko ntangaha igisenyi. Ibintu bikomeje kugenda nabi cyane by'umwihariko ku mupaka kugira ngo twirukangire muri zi update news. Nk'uko mwibutsa nta kindi kintu nakugomba sibyo gukora subscribe, mwibutsa ko rwose mujya uri mushyashya cyase usanzwe ukurikirana ibiganiro byacu by'umwihariko wowe mushyashya, kora subscribe nangwa akamenyetso k'umutuku ubundi tujye tubana gatanu ku kandi muri update news, amakuru mashya yose aba yizewe abari guca ahangaha ku Nasho TV show. Kuri ubu ngubu rero ntibamaze gukora icyo gikorwa tayari, ubu ngubu rwose nanjye nemere kugeza amakuru meza kandi yizewe. Kuri ubu ngubu rwose murabizi ko neza ku mupaka cyase nta muri Congo hari amatora, ibyo murabizi kundusha ndetse murabizi ko neza ko kwambuka ku mupaka kuri ubu ngubu bigoye cyane ko n'umwaka ubugiye kurangira, birumvikana ni ibintu bigoye cyane kuko niyo mpamvu ngira ngo ngusobanurire aya makuru ndetse amaze kutugeraho akakanya. Uyu munsi turi kuri Noheri, ibintu bije kugenda nabi. M23 imaze kwigaragaza mu bikorwa by'ibitero byo kuri Noheri angaha Igoma by'umweru kafi ikigo cy'indege, ubwo n'ubundi iri kurasa ibisasu bikomeye cyane kugira ngo n'ubundi irebe ko uyu angaha ku kibuga cy'indege hari ikintu na kimwe yakangiza, mu nyuma y'uko n'ubundi urusaku rw'amasasu yari imaze kuvuga mu ngengero z'uyu mugi wa Goma, ariko M23 none ikaba yemeje ko yabishyira ku karubanda kuri izi sabuka ari kumvikana amasasu akomeye cyane. Birumvikana rero ku mugi wa Gisenyi ingaruka zihari nizi, nuko intambara irangaha Igoma ibiringiri Gisenyi kubera ko n'ubundi ni imigi yegeranye. Niyo mpamvu rero ibintu biri kugenda nabi cyane, abaturage ba Rubavu bamaze kugira ubwoba bukomeye cyane kubera ko imaze kwemezwa neza yuko intambara iri hafi, kubera ko n'ubundi perezida w'u Rwanda yamaze kwemeza ko n'ubundi igihugu cy'u Rwanda kiba kiteguye ku mirwano. Ubwo n'ubundi perezida Kisekedi nawe yatangazaga ko n'ubundi nawe atitari kuba yatera igihugu cy'u Rwanda kugira ngo n'ubundi arebe ko yabona umutekano mu gihugu cye, ndetse ubwo yemezaga ndetse yemerera abaturage ko azatera igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko umujyi wa Kigali wose akaba yawurimbura. Ibyo rero byakomeje kugenda biteza akaduruva hirya no hino ku isi kugeza ubwo n'ubundi amahanga yabyinjiyemo, ndetse akavuga ko mu gihe cy'igihugu cya Congo cyaba kigiye gutora perezida gishobora kureba ikibazo cyo mu mutwe kugira ngo barebe neza cyase bagenzure neza ko umuntu bagiye gutora karinomo mu mutwe. Ibyo ni ibintu byamaze kugenzuzwa ndetse bakabigenzura by'umwihariko kugira ngo barebe ko n'ubundi umutekano wakomeza kugaruka. Kuri umwe rero nakubwira ko igihugu cya Congo kiri mu mirwano n'igihugu cy'u Rwanda kubera ko cyamaze kwemeza ko M23 ariyo mu Rwanda, ndetse ubwacyo kigashaka kuba cyatera igihugu cy'u Rwanda kugira ngo kikibuze amahoro by'umwihariko anga ku mupaka petite bariyeri. Niyo mpamvu rero abantu usanga akenshi ibintu byakomeje kugenda nabi, gusa kuri ubu ngubu impamvu iduteranyirije angaha by'umwihariko ntabwo ari bikubwira ibyo byose, gusa ni impamvu muri zimwe zishobora kuduhuza ndetse n'iki kiganiro by'umwihariko bigatuma tugira ute tumenya icyatugenzaga cyase tunasobanukirwa aya makuru. Kuri ubu ngubu rero anga ku mupaka wa petite bariyeri hamaze kuvugwa amasasu kuri Noheri, ubwo n'ubundi umusirikare wa Congo ubwo n'ubundi yaravuye muri Bonane cyase Noheri cyaterwa nuko wayita n'ubundi ubwo n'ubundi aje yasinze ndetse yitwaje intwaro wakarenga umupaka wo mu Rwanda ndetse akarasa amasasu hejuru nk'umuntu wishimiye intsinzi. Murabizi ubwo uko abasirikare baselebura murabizi kundusha, ubwo n'ubundi yarasaga hejuru aje kurasa igisirikare cyo mu Rwanda kigira ubwoba bukomeye cyane kise kifata muri posteri kugeza ubwo n'ubundi nabo basubije isasu rimwe nubwo ritagize umuntu rifata, ariko byerekanye ko n'ubundi ubushotoranyi bukomeje anga rwose ku gihugu cy'u Rwanda ndetse n'icya Congo kubera ko n'undi perezida bombi ni nkaho ubwabo bamaze kugera mu bushotoranyi bukomeye cyane bwo kugira ngo n'ubundi babe bahagarika kuba n'ubundi iyi ntambara itaba, ahubwo
Perezida Kisakidwe akemeza ko iyi ntambara ari ngombwa kiba kugira ngo iki gihugu cy'u Rwanda kize kumwubaha, nyamara na Perezida w'u Rwanda nawe akemeza ko iki gihugu cya Congo ari tayari kuba yakirwanya kubera ko ngafite igisirikare gikomeye cyo cyarwana rwose n'iki gihugu cya Congo by'umwihariko ku basirikare bakomeye, ndetse bakaba babashyira hasi mu minota mike cyane kandi bitabagoye kubera ko bagaragaza neza ko bitoje bikomeye cyane. Niyo mpamvu rero iki gisirikare cy'u Rwanda gihora gikomeza kugenda kivugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse no muri Afurika yose by'umwihariko no hanze yacu, kubera ko n'undi kigaragara mu bisigare bikomeye cyane mu mirwanire. Ubu rero uyu munsi nk'uko nakubwiye ni Noheri, ariko ibintu bikomeje kugenda nabi ahanga by'umwihariko ku mupaka, sibye ko nyine n'iki gihugu cya Congo M23 itacyoroheye, sibye ko n'ubundi bakomeza kugenda bemeza ko M23 ariyo mu Rwanda, ibyo rero bigatuma nabo bakomeza kugenda bashora intambara ku gihugu cy'u Rwanda kugira ngo barebe ko bahagarika izi ntambara biciye mu buryo bwo kuba nabo bakihorera, kubera ko ngo bamaze kwemeza ko M23 ariyo mu Rwanda, ndetse nabo bagashora ibitero ku gihugu cy'u Rwanda kugira ngo nabo babone umutekano cyase bibuze kibe kimwe ku kindi. Icyo ni igihugu cya Congo, kurari rw'u Rwanda bwo baravuga ati ubu ngubu hagize umusirikare n'umwe ukicinjira angaha ku mupaka cyase akirenga umupaka cyase agikora amakosa ku mupaka mwemerewe kumurasa, usibye ko mutemerewe kumurasa ko ari mu gihugu cye, ariko mwemerewe kumurasa usibye ko no mu gihe byakomeye aho yaba ari hose wemerewe kumurasa kubera akaba yarengereye. Ubwo n'uruhare rw'igisirikare cy'u Rwanda kurari rw'abaperezida bwo Kisekedi yemeje ko agomba kurasa umujyi wa Kigali byange bikunde mu gihe aramutse atorewe iyi manda ya kabiri kuri iki gihugu cya Congo ndetse akiyobora. Ndetse iryo ni ijambo rya Kisekedi, perezida Paul Kagame we akagira ati ndetse kuri ubu ngubu igisirikare cyanjye kimeze neza, nubwo ari kuvuga ko ashobora kurasa umujyi wa Kigali ku bw'igisirikare cye ndetse aranga Igoma. Ibyo ntabwo ndabizi neza ko atabishobora, gusa mfite ubukirigitwe ndashaka ko abikora kugira ngo nanjye numve nuhutse, nuko nakumva ko ibyo bintu byabaye kuko nsa nk'uyiteguye umwanzi aho yaba aturutse hose, ndashaka ko akora ibyo bintu kugira ngo nanjye numve nduhutse, ndumva ubukirigitwe. Rero amagambo ya perezida Paul Kagame ndetse yabivuze ababaye cyane, ubona ko nyine afite ijinyo ryo kuba yavuga aya magambo kubera ko yumvisha ari nk'agasuzuguro ko umuperezida Kisekedi yamusuzuguje cyane ko yanamaze iminsi mike amaze kuvuga ko azamurangiza nk'umugabo bita Hitirero, umugabo wabaye ikiyebe mpuzamahanga ndetse akayobora isi yose, n'umwe mu bagabo babigaragije ndetse bikamuhira nubwo atabikoze igihe kinini. Gusa ubu ngubu nyine nakubwira ko bari kugira ngo nyine barebe ko umutekano wagaragara by'umwihariko uyu perezida Kisekedi adatowe agatorwa Moise Katumbi. Niyo mpamvu rero ndi kukubwira ngo ibintu byakomeye, gusa nyine nk'uko bisanzwe nanone nyine usibye ko ibyo bintu biri kuba ariko kwihangana kuri ari kubaturage. Yes, nakubwira ko wakoze cyane kubana nanjye nyine, ubwo ko niko ibintu bimeze angaha. Wakoze cyane kubana nanjye ni Noheri, urabizi kuri subscribe anga kuna Nasho TV show, niba rwose uri mushyashya nangwa akamenyetso k'umutuku. Ciao ciao.